At the time, I was a 26-year-old single mother, born and raised in the heart of a chocolate city with very little professional acting experience on my resume, zero prospects for acting work, and very few leads that could get me in the room with the people who could get me auditions and jobs. Muraho neza. Iki ni igitabo cyambe tugiye gusangira cyo mu mwaka w'2021 nkaba nariyemeje kuzasoma byibura ibitabo 52. Nimbasha kubirenza nabyo nta kintu bizabitwaye. Ntibiguca intege rero niwo wasoma bitatu cyangwa se ugasoma bibiri niwo watangira kimwe abantu bahigira aho bahera bose. Iki gitabo kikaba cyitwa rero Around the Way Girl, akaba ari Taraji P Henson. Uyu mumama ntekereza ko abantu benshi bamuzi abareba za filime, akaba akina muri filime y'uruhererekane yitwa Empire, akaba akina muri Think Like a Man n'ibindi byinshi. Yavutse ku mubyeyi wari umuveteran, ni umupapa warwaniye igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri za Vietnam, ariko agarutse Leta ya Amerika ntiyamuha nyine iby'umugomba, ntiyamuha icumbi, ntiyafashwa kubona akazi, ibintu nk'ibyo ngibyo bituma rero agira enga, agira uburakari bwinshi cyane usa nkaho buri karande. Papa wa Taraji ntabwo yabonaga na mama we, mama we yamureze nyine ari umwana umwe wenyine, abakurira muri Washington DC niho yanavukiye, mu buzima butamworoheye na gatoya. Tugenda tubona ukuntu mama we yakora nk'utuzi nka tubiri nka dutatu kugira ngo uyu mukobwa abashe kubaho neza. Mama we akaba yaramwitayeho, mama akaba wiwe akaba yaradodaga imyenda igihe Taraji wenda yabaga afite nk'amapresentation ku ishuri, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero twihuse, Taraji nk'uko natangiye mbisoma kuri page ya mbere, afite imyaka 26 nibwo yafashe icyemezo cyo kujya muri Hollywood, nibwo yafashe indege aza muri Hollywood muri California gukurikira kariyeri. Mbere rero akaba yari yarize ibijyanye n'amashanyarazi, electrical engineering, ariko nyuma kuko yari afite famiye iri supportive imutera imbaraga iza kumubwira iti, rero Taraji turabyumva ibyo bintu bireke, ntabwo ari ibyawe, genda ukurikire impano yawe y'umutima. Ku myaka 26 Taraji yari amaze kugira umwana w'umuhungu, yabyaranye n'umupapa witwa Mark, akaba avuga ko ari we l'amour de sa vie, niwe mugabo nyine yakunze kuruta abandi. Ikintu gitangaje ni uko iyo relationship yari toxic nk'izindi zose tuzi. Rero Mark nubwo yakundanaga na Taraji, nubwo yari papa w'umwana we, akaba n'ubundi yarafite abandi bagore baryamana, afite abandi bana ku ruhande, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mark aza gupfa mu 2003 aho apfa arashwe. Umwana we rero Taraji yabyaye akaba ubungubu babana n'umwana w'umusore ukuze. Taraji ukuntu atangira rero urugendo rwe, yarutangiriye ari umu extra. Yes, Taraji ntabwo yatangiye abona hole nk'izo tubona afite ubungubu. Avuga ukuntu amahirwe yagize kuba umu extra muri filime ya mbere yaperformingemo yayahawe na Spike Lee, abareba filime uwo mugabo nawe muramuzi, akaba yagiye gukastinga filime yagize audience nini ya Malcolm X. Taraji rero yishimye cyane, yagiye ku university aho Taraji yigaga, yishimye cyane ati rwose ngewe nanjye nkajya muri casting mu bo bashakamo abakinnyi, agezeyo bamuha hall yo kuba extra. Ikintu nakunze ni uko filime yagombaga kuba tourne muri New York, ukuntu Taraji yagiye yambaye nk'umuntu nk'aho ari we actrice nyine principale. She fought for it, nyine kugira ngo agere aho ageze yarabirwaniye. Tekereza ko no mu ba extra bose yarabirwaniye kugira ngo ahagarare imbere kamera ninamucaho nimucaho ari mu ruvange. Iki ni igitabo cyiza cyane kuko cyerekana umuntu wakoreye ibintu ashaka, ntabwo ari umuntu nyine wavuga ko yagize imana avukira muri famiye, wenda yaba actors barangije gutera imbere, wenda agirayo uya ni umukobwa wizamuye, ni umugore ujya uvuga ko yageze muri Los Angeles icyo gihe nyine nyuma yo kuba umu extra muri iyo filime ya Spike Lee. Famiye noneho yamubwiye iti noneho ujya gushaka gerageza muri Hollywood. Yaje muri Hollywood afite amadolari 700. Ushobora gutekereza mu manyarwanda wenda hari icyo avuze, ariko
muri Hollywood amadolari 700 nta nubwo yaguha n'icyumba kimwe kimwe mu nzu yo mu rugo y'umuntu kandi urumva arafite n'umwana aragiye akajya akora utuzi dutandukanye ariko akakomanga no ku miryango y'ama audition y'ama film noneho atangira iki gitabo rero avuga ukuntu yaje gukina kuki ntago yashakaga kumukina kuko hari ukuntu muri movie bageraho bakaguportrait ukuntu abantu bakajya babona ko urukino uri umugore urakaye urukino uri umugore w'umunyamahane tuvate nka Viola Davis riba horeze ba Viola rero kuki ntago yashakaga Taraji ntago cyaje gukina iriya hole ya kuki baramwinginze pe baramwinginga kugira ngo yifate nyine yayifashe kamimosa kamaze kumugeramo. Anyway, igitabo ni cyiza cyane, cyuzuyemo ubwenge, cyuzuyemo ubuzima bufatika bw'umuntu wa kwinspira. Nuko ntago ndegata ko ari icyo gitabo cya mbere nsomye muri 2021 kirimo gusetsa. Niba uri umuntu wakunze igitabo cya Trevor Noah, ukuntu cyanditse gisekeje, ukuntu cyanditse kirimo inspiration, urugendo rwiwe ni nk'urwa Trevor Noah somehow, nagushishikariza iki gitabo ugishake ugisome. Iki gitabo kirimo ubwenge, iki gitabo kirimo peace. Naho ubutaha tugana ku gitabo cya kabiri cyo muri 2021.